Imana yabwiye Yona kujya kubwira abantu b'i Nineve kureka ibyaha byabo. Nineve? Oya, sinshaka kujyayo. Ariko Yona ahitamo guhunga aho Imana imutumye. Ubu bwato buragenda vuba, winjire niba ushaka kugenda. Yego, ndashaka kugenda kure cyane. Umuntu uri gutuma ibi biba Ninjye ndimo guhunga Imana. None se dukora iki? Muntere mu nyanja. Nibwo uyu muyaga urahagarara. Turabikora kuko nta yindi nzira dufite. They threw him into the sea, and the wind immediately calmed down. Ariko Imana yohereza igifi kinini kugira ngo kimire Yona. Ndi hehe koko? Ariko si ibi ni ibiki byinjiye mu kanwa kanjye? Mana, ndicuza, nzakora ibyo wantumye. Aha, genda sha. Ubu ngomba kumvira Imana. Iyi nkuru itwigisha ko tudashobora guhunga Imana. Niyo twagerageza, Imana ihora ifite inzira yo kutugarura ku nzira nziza. Ese wowe, hari aho wigeze ugerageza guhunga Imana?